ajya tegeke ngo aratya umuyaga atya humuraba imana ishimwe maze ngo inyanja ko kanya ngo iratuze ngo arayibwira ngo ceceka utuze hari ibintu acecekesheje ku buzima bwawe wari uri mu madeni wari uri mu bukode wari uri mu kibazo cy'ubukene wari warabuze akazi warize urakazi diplome yawe imaze igihe ibitse asifiwe sana yesu imana yo mu gihugu cyo mu ijuru hari ibyijya gukemura turabashuhuje mwese mu izina rya Kristo Yesu umwami wacu Revera Pasteur Abeli mugiye kubana mu kiganiro kuri Hembura TV bakunzi ba Hembura TV Imana baduhere umugisha aho muherereye hose ushobora kuba uri Burundi cyangwa muri Tanzania cyangwa se muri Congo cyangwa se muri Zambia Mozambique ndetse na Malawi ushobora kuba uri mu Rwanda ushobora kuba udukurikiye uri muri Kenya cyangwa se Ibugande ushobora kuba udukurikiye uri muri diaspora mwese Imana baduhere umugisha aho muherereye hose hanyuma reka dusangire iri jambo ry'Imana tubona muri Mariko turebeho ijambo ry'Imana ibice ni turareba muri Mariko ibice bine reka dusome umurongo wa 38 haravuze ngo yarasinziriye aryamye ibwerekeza yiseguye umuseguro baramukangura baramubaza bati mwigisha ntubyitayeho ko tugiye gupfa akangutse acyaha umuyaga abwira inyanja ati ceceka utuze umuyaga uratuza inyanja iratungana rwose arababaza ati niki kibateye ubwoba ntimurizera imana ishimwe cyane ni iri jambo ry'imana yarasinziriye aryamye ibwerekeza yiseguye umuseguro maze abigishwa baramukangura baramubaza bati mwigisha ntabwo ubyitayeho ko tugiye gupfa ngo amaze gukanguka atyaha umuyaga arategeka muri Yesu byose biremera iri ni ijambo ry'Imana rikomeye Imana yashyize ku mutima wanjye muri ano masaha kugira ngo tusangire ijambo ry'Imana namwe mwese mudukurikiye kuri Hembura TV Imana ishimwe kandi habwe icyubahiro. Uyu muntu yararyamye ninde? Uyu ni Yesu Kristo. Ni gihe yari mu bwato. Imana ishimwe cyane. Ari kumwe n'abandi bigishwa. Maze we ngo araryama arasinzira. Nuko ngo haza umuraba muri iyo nyanja. Haza ibitero by'umuyaga. Imana ihabwe icyubahiro. No kuvuga ngo bagira ubwoba bwinshi cyane. Maze ngo harimo n'abacuruzi bavuye kurangura. Maze ngo bibwira yuko ubwato buremerewe n'ibyo bavuye kurangura. Maze ngo bamarira ibyabo mu mazi kugira ngo barebe ko barukoka. Imana ishimwe cyane. Ariko hagataho ngo hari na Yona asifiwe sana Yesu maze rero ngo bamaze kugira ubwoba ndetse ngo baramukangura baramubwira bati uwa uriryamiye nta kibazo urasinziriye ntubyitayeho ko twebwe tugiye gupfa ariko Yesu nta kiza kimutera ubwoba Yesu nta kintu na kimwe wazana kimutera ubwoba Imana ishimwe cyane Yesu Kristo arihagije Yesu Kristo numugabo kandi nanjye ndamwemera Imana ishimwe cyane nuko ngo numugabo udakangwa na biracitse numugabo udakangwa na karabaye ahageze hose ahora ari intwari haleluya ahora ari intwari ku rugamba ahora ari intwari mu ntambara Imana ishimwe cyane ngo amaze gukanguka haleluya ngo amaze gukanguka ngo arategeka hari ibyo Yesu agiye gutegeka ku buzima bwawe muri kano kanya wari ufite ibintu bimeze nk'umuyaga cyangwa se nk'umuraba bigutwara aho bishaka Imana ishimwe cyane wari ufite ibikugoye wari uri mu kibazo ariko Yesu haleluya iri jambo riravuze ngo arajya tegeke ngo aratyaha umuyaga atyaha umuraba Imana ishimwe maze ngo inyanja ko kanya ngo iratuze ngo arayibwira ngo ceceka utuze hari ibintu acecekesheje ku buzima bwawe wari uri mu madeni wari uri mu bukode wari uri mu kibazo cy'ubukene wari warabuze akazi warize urakazi diplome yawe imaze igihe ibitse asifiwe sana Yesu Imana yo mu gihugu cyo mu ijuru hari ibyijya gukemura hari ibyo agiye gucecekesha uyu munsi Yesu hari ibyo agiye gucecekesha hari ibyagwanyije ubuzima bwawe Imana ishimwe cyane ni iri jambo ry'Imana Imana yashyize ku mutima wanjye kugira ngo turisangire
Yesu rero ashobora ibyananiranye ibyo abandi babona ko bidashoboka ibyo nibyo Yesu ashobora reka nkubwire wowe unkurikiye kuri Hembura TV bakunzi ba Hembura TV uyu munsi ibyabo byari byaranze byarananiranye ariko kubera ko Yesu ari wagiye gutegeka umuririnzi aravuga ngo muri Yesu biremera biremera muri Yesu biremera biremera muri Yesu biremera biremera muri Yesu biremera biremera muri Yesu biremera Yesu ahageze ibintu byose birashoboka haleluya nuba ngo Yesu Kristo ahageze byananiranye biremera ahageze abantu bihebye haleluya barahumurizwa barafashwa Imana ishimwe cyane Oh haleluya mfashijwe n'iri jambo ry'Imana ngo yararyamye ngo asinziriye hari gihe watinze gusubizwa wibaza ko Yesu asinziriye wibaza ko atakureba wibaza ko atakumva narigire nkubwire ngo nubwo asinziriye ariko arumva arasinziriye kandi arareba Imana ishimwe cyane wewe wizere gusa nubwo asinziriye ariko ibyawe arabizi ibyawe arabyumvise isengesho wasenze ryarumviswe Hallelujah. Birashoboka utuye mu mahanga wabuze byangombwa nurabona ubwene gihugu ariko Imana iraje gukemura ibyo ngivyo ibyo ubona ko bidashoboka none aka kanya birashoboka ngo baramukangura baramubwira ngo nubyitayeho ko tugiye gupfa humura ntabwo uzapfa ijambo ry'Imana ravuga ngo sinzapfa ahubwo nzarama kugira ngo mvuge kugira neza kw'Imana mvuge gukomera kw'Imana mvuge imirimo uwiteka Imana yakoze ntabwo uzapfa rero ngo ntabwo byitayeho ko tugiye gupfa Yesu akwitayeho kandi akubereye maso nubwo wibaza ko atakumva nubwo wibaza ko asindiriye nubwo wibaza ko atareba ariko arareba eregira areba ntiyerekwa Imana yacu eregira areba ntiyerekwa ngenda yishima eregira areba ntiyerekwa yarantabaye eregira areba ntiyerekwa n'umwami wanjye eregira areba ntiyerekwa agira neza eregara areba ntiyerekwa oh haleluya Imana ishimwe cyane n'iri jambo nari nkuzaniye rivuga ngo nubwo bibwira ko bagiye gupfa bakibwira ko atabitayeho ariko yarabitayeho kandi ibyo bikurwanya ibyo biguhiga Yesu yavuze rimwe gusa numenye iyo biciye byose biracaceka bigatuza humura ayo madani agiye gutuza ubwo bukode bugiye gutuza ubwo bukene bugiye gutuza abakurwanya bagiye guceceka kuko Yesu ari wubivuze Imana ishimwe cyane nyemerera dusenga n'Imana wewe wabanye nanjye muri kino kiganiro kuri Hembura TV wari kumwe na Revera Pasteur Buhungu ABEL abenshi barankurikira kuri Buhungu ABEL TV ujeyo naho ukore subscribe uzajya umenya amakuru ya Pastor ABEL Imana ishimwe cyane kandi habwe icyubahiro mana turagushimye utabaye ubwoko bwawe ngaho ganza kandi utegeke ku buzima bwa buri muntu wese twabanye muri kino kiganiro hari abantu bari mu bibazo hari abantu bari kurwana intambara hari abantu bari kurwana ingamba zitandukanye hari abantu bari bameze nk'abari mu muyaga mwinshi bari mu muraba wo mu nyanja ariko uyu munsi uravuze ngo wanyanja we ceceka utuze kandi iyo uvuze byose biremera kuko ijambo riratubwiye ngo ako kanya umuyaga uratuza umuyaga uraceceka inyangira tuza bisatse kuvuga ngo muri Yesu byose biremera nuko ngo abantu bose babibonye iyo ukomeze gusomira ijambo usanga mu ijambo rivuga ngo abantu bose babibonye ngo baratangara barumirwa ndetse muri bo ngo batangira kubazanya baravuga ngo uyu muntu n'umuntu ki amazi amwumvira umuyaga ukamwumvira umuraba ukumva nukuvuga ngo Yesu uhabwa icyubahiro kuko witwa ishobora byose uri murengezi n'umutabazi turagushimye rero kubwira ijambo ry'Imana reka abantu bose twari tubanye muri kino kiganiro bakire umugisha w'Imana bakire gusubizwa ibyari byarababereye ibibazo none hakakanya bihinduka ibisubizo mu izina rya Yesu ibyari byarababereye nk'imisozi bisenyuke bikurweho imisozi riduke imisozi isenyuke mu izina rya Yesu bihinduka ibibaya abantu b'Imana bagubwe neza urakoze kubyumvishije kandi urakoze kutabaye ubwoko bwawe amashimwe n'icyubahiro bihabwe wewe mu izina rya Kristo Yesu umwami n'umucunguzi wacu dusenze twizeye amen turabashimiye mwebwe mwakurikiranye kino kiganiro tunababwira ngo
mukomeze gukurikirana ibiganiro bya Hembura TV mukanda kuri iryo jambo ritukura hasi rya subscribe mukanda no kukazogera kugira ngo mukomeze gukurikirana ibiganiro byose bya Hembura TV murakoze cyane Imana ibahumugisha.